Aho kagihera be ngaka kaza hano kari kanyihishe. Ubundi urumva ndashaka kugira ngo nkwibwirire, urumva aka kantu. Ibintu byose ni byazanye se? Two ni duke umunsi wose. Twese papa wagiye ureba. Wakwihanganiye ubusambanyi, ukifata ukamera nk'abandi bana beza, abana bawe. Ahubwo none papa, mwana mwiza. Uri umwana mwiza. Mwana mwiza kandi cyane. Abahungu umaze kwanduza sida bagira umubare. Ese nari nishimiye kubimukana. Ntabwo ndaborohe. Ehe, nahoze mbivuga uri kumurengera. Uriya mukobwa wawe utahure n'ibi bitabi n'ibiyoga byawe. Nahoze mbivuga uri kumurengera, agenda. Reba umuhungu wanjye. Naje. Ariko nawe wari ubishaka. Cyane rwose. Ntegereze no ku gipangu. Turi kurira. Yego rwose. Cyane. Ararara, umukobwa muzima ari kwireba mu ndorerwamo rwose. Ariko ubundi reka nkubaze, reba amasaha uhagaze aha ngaha ngo uri kwireba, ngo uri kwiryagagura, ubundi uba wiryagagura mu biki? Mwese uba ugira ngo ugende bisa nabi, reka ngomba kuba ndi mu misa neza ikeye. Kuba usa neza ukeye se, uri kwirirwa mu ndorerwamo? Reba, reba, ariko ubwo se gukaraba uri mu biki? Papa wanditse nkireba ko ari igihe cyane, ndagira ngo nzirebe cyane se bikari nirebe. Ni igihe cyawe gihe ubu twebwe dushaje ntabwo dukeneye kwireba. Ese mwe mwaba murimo kwirebamo iki? Erega njye papa menya ko ndi inkumi cyane, inkumi ikeneye gutereta, none uragira ngo nambare gute cyane? Guteretwa amashuri ayaretse, nako wirirwa mu bahungu da. Ko papa wagira reka ngo kabyiniro koko. Ariko ubundi Wagiye unyorohera. Nkorohera? Niba. Nako reka mwihorere, mfite gahunda ese, mfite gahunda nyinshi, nzajya no ku muhanda njye kureba ko mbona ikibiriti kino gishizemo. Neza, uragaruka ryari kuri kubona ngiye ku ishuri? Ukinge nanjye none nugenda ukinge, jye utware urufunguzo rwawe, ujye urwanjye ndarutwara. Sawa rero, kugira umunsi mwiza. Ariko rero ukamubwira wa gakobwa we. Ako papa wagiye umbwira neza, ukambwira ngo wa mukobwa we cyangwa mwana wanjye. Uri agakobwa. Ubwo aka kanya mbaye agakobwa? Jya wemera ko uri umwana, ariko uri agakobwa. Reka nkubwire, sibyo? Biriya bintu byawe wihaye muri ino minsi bigabanye. Bigabanye. Papa, njyewe uri kumbwira ngo ndi agakobwa birambabaza, wagiye ureka kumbabaza koko. Waretse ubushinzi n'uburaya wihaye ubundi. Ahubwo papa, ibyo bintu buri kumbwira ubundi bukura? Ejo bundi kariya gahungu nakubonanye hariya hepfo mu ishyamba, reka narakubonye uretse ko ntakuvugishije. Ehe, kuki utambugishije? Wenda ntabwo ari njye n'undi muntu dusa. Inzu z'umusazi. Epa, bitekerezeho neza, wasanga ari wanasinze nyine, ntabwo ari njyewe. Utangiye kuvuga ko ndi umusinzi, arizo ngurira. Oya. Abakobwa. Papa, umunsi mwiza nawe, ugende gushaka icyo kibiriti, nanjye ngiye ku ishuri, sibyo? Oya mfunga. Gusa papa wagiye ureka. Ntabwo ibi bintu mvuye mu rugo maze kubikwiyama. None kandi urasubira. Rwose papa guhobereza n'umuntu sinumva ko ari ibibazo. Oya, nimusuhuzanye, niba utasuhuzanye, nimusuhuzanye. Waza kunguye. Niba ashaka kumuhobera. Kumuhobera. Niba ushaka kumuhobera akamuhobera. Muhoberane. Muhoberane nabi. Muhoberane. Ahubwo se papa ubundi ufite ikihe kibazo? Nimuhoberane njye se ntabwo mba bishaka ko ibi bintu kandi ntabikwiyama. Ariko rero papa njye nakubwiye ngo byoroshe ubuzima. Ariko nawe uri tayari waza ngwino mbaza kubaza. Njye ubundi nk'abantu b'abagabo tugomba kuganira, sibyo? Ndabona wowe ufite n'icyerekezo cy'uko ejo n'ejo ubundi wambera umukwe. Ariko ngwino mbanze kwibariza akabazo gatoya. Rero ndagira ngo nkwibarize. Ubundi wowe uri tayari ko uriya mukobwa uramutse umuteye nk'ibintu mwari mutangiye gukora buriya mu muhanda pe, iyo mwihishe mwiherereye mukora ibiki, uri tayari ko umuteye inda wamutunga mu iwawe? Uriya mukobwa we namutunga. Uriya mukobwa we namutunga. Ego koko ndabyumva. Wamutunga se uri tayari ko wanduye sida aramutse akwanduje sida wabyirengera? Kudasubiza ko utangiye kujurira, subiza mbwira. Ariko uriya mukobwa ndabizi ntabwo nta sida arwaye. Nta sida arwaye? Wapi, ntarwaye rwose. None se sida ikidapimishwa ijisho wabibwiwe n'iki ko sida atari isura? Aya ntarwaye, uramubeshyera. Umukobwa mwiza kuri hasi urumva yarwara sida rwose? Mwiza ati abakobwa beza ntibarwara sida. Reka reka, ntabwo yayirwara. Reba baho ukagihera ngaka kagahanya kari kanyijije. Ubundi urumva ndashaka kugira ngo nkwibwirire, urumva aka kantu ni ibanga ry'ubuzima ku bantu uwo ari we wese, waba urubyiruko, waba umwana, waba umukuru. Ni akantu gatuma wirinda iki rero? Wirinda gutera inda itateguwe, wirinda indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina, yaba sida, yaba mitezi, yaba mburugu n'izindi nk'izo. Ubundi ujya wibuka kugakoresha? Ibyo kugakoresha rwose ntabwo ari ngombwa, ngiye kubona agakoresha. Ntabwo ari ngombwa. Ntabwo ari ngombwa. Urapfuye rero ubu ngiye uriya mukobwa ntabwo uragakoresha, ntabwo uragakoresha. Ntabwo nta na rimwe. Uzi ko wanduye sida? Ye! Bishoboka gute? Bishoboka gute? Ntabwo bishoboka rwose. Uriya mukobwa rero reka nkubwire, ibintu bya byo kongera kuvuga ngo ntibishoboka, ngo bishoboka gute, ngo ntabwo wakandura sida, warayanduye. Ahubwo karibu ikaze mu muryango w'abantu babana n'ubwandu bwa sida. Wapi, ntabwo bikunda, njye ntabwo narwara sida. Ubwo se bishoboka gute? Ntabwo warwara sida? Reka reka, ntabwo bishoboka rwose. Warazi ko uriya ari umukobwa wanjye ariko? Ese umukobwa wawe warayimupimye? Kuyimupima? Iwanjye, yaba njye, yaba umugore wanjye, yaba abana banjye, tubana n'ubwandu bwa sida. Oya, ntabwo bishoboka. Abana banjye bavukana ubwandu bwa sida. Nzabanza njyewe nzabanza njye kwipimisha. Wigire ujya kwipimisha, ahubwo genda ujye Reka gufata rwose ibinini. ntabwo bishoboka. Tangira wirinde, ukangurire na bagenzi bawe Gusa kwirinda. nakirinda gute kandi byararangiye? Mutangire mwifatire ibintu by'ubusambanyi mwihaye, ntabwo ari byo. Bahungu Bahungu ntabwo bishobora kuba byakunda. Kari agakobwa kanje kanduje abahungu bose, ubu karabamaze kabagize. Ubwo se bishoboka gute? Reka reka. Ariko niba umuntu wawe ibintu by'urukundo, ibintu utari gushaka kubyihangana. Ariko ibiki urimo? Wakihanganiye ubusambanyi ukifata ukamera nk'abandi bana beza, abana bawe. Ahubwo none papa ni umwana mwiza. Uri umwana mwiza. Umwana mwiza kandi cyane. Abahungu umaze kwanduza sida bagira umubare. Ese nari nishimiye kuyivukana? Nimba ari uburangazi bwabo, ibyo birabareba. Wagiye se basi bagira inama y'uko bakoresha agakingirizo? Njyewe papa nanjye njya kuyivukana ntabwo nabizi. Rero nimba ari uburaya bafite bajye bayanduza. Njye sinshobora na rimwe kubagira inama, kandi byose ni wowe na mama. Arega uyivuga ngo ni njye na nyoko, njye na nyoko rero kera. Nta bwandu bwabagaho, niyo bwanabagaho ariko ntabwo ubukingirizo bwabagaho. Nuko se mwayikuye he? Yewe papa, reka nkubwize ukuri rero, reka kumbwira ibyo bintu umva ni ubuswa, ni ubupfu. Yerekana ibyo kuzina na uri kumbwira, ntabwo ngiye nteze no kumva. Ntukeneye n'inama z'abakuru muko ito genda. Bisa nkaho ariko nawe wari ubishaka. Ntegereze no ku gipangu. Kubita imfubyi ibirizo kurira. Yego rwose se. Cyane. Ahubwo hanze nkuremo nambare. Ibi nizere ko imyenda wayibutse nawe. Cyane, kubita imfubyi ibirizo kurira. Hanze ndebe hari utuntu nari nazanye ntabwo ndi kujya nabona. Icyo utazanye. Atubonye abo inafasha. Jesus, ibintu byose byazanye se? Utwo ni duke umunsi wose. Biki ariko uziko abakobwa mwaduhinduye nk'isekuru isekuru isombe. Oya da, umunsi wose. Ibi bintu utwo ni byose? duke, utwo ni duke umunsi wose, utwo ni duke. Ujya kujana muri hoteli ukajya ibintu by'ubusa, warangiza ugataha ukumva ibyo ari ikibazo. Ibi bintu byose? Utwo ni duke ufashije. Kandi kureba nabi. Yanutse indi n'indi. Biki ariko ubundi njye mpita ngira ikibazo cy'amatsiko. Ubundi izi kondomu wazizanye kubera iki? Ntabwo ushaka gukurikira kano kanya cyari mutonde, kandi ikindi kwirunda biruta kwivuza. Umva rero nkubwire, ngewe nimba ari ikibazo cy'inda murona, ahubwo ikibazo nimba uri kuvuga ngo kwirinda biruta kwivuza, ibi tayari wowe warangije kwandura. Wiki indi ubwo? Wowe. Kuva ryari? Sha, waranduye kabisa, kwiyakira. Mana we, uzi kuki nabitekereje kare ngo mbikore koko? Dukoze iminsi yaragiye. Mana we, ubwenge nabwo bwari bwaragiye. Ndi kumva wowe nta gahunda ufite, kandi ngewe uko undeba, uko nguko undeba, Oya se. mba mfite abantu benshi bankeneye. Oya. Fata kondomu zawe usigara aho. Mana ndagiye. we, data we, kuki nabitekereje koko? Mana we, data we. Ego ko Yesu nese, kandi nsanze muri wese. Narinje kukureba, naje. Kundeba se Ndi ukandebera muri kukureba wese? Hose kubera inama y'igitaraganya yateye. Ubwo se amakuru y'ingenzi Baduhamagaje. uzaniye atuma unsanga muri wese ni makuru? Ni amakuru yo kujya mu nama z'abana ku ishuri. Ubwo nari nzi ko rero bari bambwiye ngo nze nkurebe, nkubwire nawe mbikumenyeshe. Ayo makuru Tujye mu nama. nayamenye mbere yawe. Ayo makuru nayamenye, ntabwo byari gutuma unsanga muri wese. Nakomaze ndahamagara hose ndakubura. Tugenda ujya kumbwira ibyo ushaka kumbwira, nayo amakuru yo kujya mu nama yo nayamenye. Oya, Buri wese wuhanya. Narinje hose se no mu rugo ko nari nkubuze. Ubwo rero niko ndavuga ni hariya hepfo hari igihe ariho waba ugiye, nza kukurebaho. Mbese ubwo iyo nari mu nzu mba ndi muri wese? Oya, ntabwo ariko mbivuze wa mubyeyi we, ariko Ewe, cyangwa hari ibindi byakugenzaga Oya, ngo ntabwo ari nama? ibyo, wikeka ibyo rwose, nta kindi. Uraho neza? Ko ndi ko nari wari hano gusa se, ntabwo abandi babyeyi bari bazi? Nanjye Washatse ukuntu uhamagara umuyobozi w'ikigo tukamubaza n'indi nama iriwe. Ndabona na cyangwa isaza kihageze hano, si ubundi iki gisaza cyo kidatangura kuko aje mu kigo ari no kunywa inzoga. Reba n'ibitabi byose mu kigo cy'abana, ubu ni burere bw'ubuntu aho abana koko n'itabi n'inzoga. Ahubwo se muze ko warwihaye wowe, umuntu ungana gutyo, urakoza mu winsuhuza muri iki gitondo, uje mu kigo uri kunywa inzoga, ubundi uburere utanga ni ubu. Muraho neza? Mukomere n'amahoro. Amakuru yanyu? Ni meza. Ndeba abarimu se batarahagera. Wowe zihageze usanga mbere ko ziri kubaza ibyabaye, wowe ubu nisanga. Akagore nako kari kwiyenzara. Ubundi umubyeyi umeze utya uza mu Kigali kunywa inzoga, ubundi uyu Igihe nguyu atanga ubuhe burere? Nyamara uburere. Utanga ubuhe burere n'inzoga n'itabi mu kigo? Utanga ubuhe burere? Njyewe umuhungu wanjye, umva, ntacyo ntakora, ndamuganiza, mufasha gukora ibikenewe byose nk'umunyeshuri. Ubu se wowe wanywa inzoga n'itabi ukibuka Mutangiye kugirana amatiku n'igihe nagereye hano izuba rikaza. N'igihe wagira uhugura ababyeyi bagenzi bawe, umusaza yahera mu kunywa inzoga no kunywa itabi, akibuka kwita kuri kariya gakobwa ke nabonye gasigaye ari agashinga. Wa mubyeyi, cisha make, umukobwa wanjye uramwitishinze ushingiye ku ki? Ntiyirirwa aryamana n'abahungu bacu se? Byo ntabwo tubizi. Banyu kandi mubarera. Turabarira, ariko agakobwa kekirirwa kabibambazaho. Utanga uburere ni agahungu bacu, akagahungu tugiye kubyiga se babikora? Ubundi mubyeyi, reka tuganire n'ubundi, iyi ni inama yabaye ubundi, mu kanya turatangira inama. Inama ya batatu si baho. Waretse icyo kibazo ko ndaza kugitanga mu nama? Baracyaza. Iyo icyo kibazo ndagitanga mu nama, niba ushoboye kurera uriya mwana bamwirukane kuko ari kwanduza abana bacu imico mibi. Reka maze nkubaze, ukiri umukobwa utaramubyara, ese uriya mwana umugabo wawe niwe wakuvugishije cyangwa niwe wamuvugishije bwa mbere mujya guterekana? Ariko burya njyewe nakuze nzi ubwenge, iyo nabaga nakunze umusore njye nawe mwibwira. Ndakubajije, Ubwo rero wowe umukobwa wamuteretse. wose n'urukundo afite, ahubwo ni irari. Ni wowe wamuteretse. Ni irari n'ubushinzi. Nimuze nawe bigukuraho, ndabona nawe utoroshye. Oya, nimugabanye Umusaza. amatiku, dutegereze Ahubwo- icyatuzanye abayobozi, kuko n'icyo nacyo turagitanga n'abana dufite hanze. Ariko ntimukarumare. Nabo ntabwo. Nkabura umugabo mugenzi we ntiwanamushaka ngo umugire n'inama? Rero- Maze siyo zino nzoga zisiga mu rugo. Ubu se wamubwira he? Yego. Uhereye he? Reba uburere Ubuse yaba ari ntubona gutanga. imico ya kariya gakobwa ke? Umwana w'umukobwa Ahubwo icyo wanjye. ntuzongere kugaruka Cyangwa wanagura wambaye akaboni ibyo iwawe. uri kunywera ibyo Oya, mbwira bitaba. kariya gakobwa ke nagura akabona iwawe. Ah, nkabona n'utundi duhungu. Nibyo bwirwa Turi kugenda. isasi yakwirwa muri ibi ngibi, akibuka gutanga ubuhe? Reka umwana wanjye yibereho Ah, we neza. Umwana wanjye akwirirwa. Murebe uburere aho wabukura se, wakwirirwa umurenga. Tumaze twiganiriza, mbanze mbibaze. Ubundi iyi nama y'uyu munsi, ko ndeba baduhamagaye igitaraganya, igamije iki? Wasanga ari Ubundi nta n'imyitwarire mibi y'umwana wawe. y'aba bana. Umwana wawe. Ndakeka ari ari hano hantu. Nimba ari niyo umwana wanjye- myitwarire mibi y'umukobwa wawe kwirirwa yibambaza ku duhungu. Nimba ari imyitwarire mibi y'umukobwa wanjye, kuki itari njyewe njyenyine bahamagaye? Ni uko bumvaga ko bakeneye guhita uganiriza kugira ngo tugire icyo Kugira ngo twongera ku mirere dukumire n'abana y'abana bacu. Nabo Ntabwo ari uko tubigishe. babonaga ko twe dukeneye cyane, ahubwo bagira ngo tubwire twite ku bana bacu kubera ko ari agakobwa kawe. Ndabona bwana ko babadukiye nko kurira. Byarambabaye erega, umwana wanjye ni umwe. Uranashonje. Umwana wanjye ni umwe, njye ntabwo nshonje kuko ni ikintu. Uramenye utanywera iryo tabi hano, utanywera iryo, urebe iyo ujya kurinywera itabi ni ribi. Muze, kirazira mu kigo, kirazira, kirazira mu Oya, kigo. muzehe rero Kirazira winywera rwose. itabi hano. Ntabwo wagira ngo Oya, wohereze umwana ngo aze kwangiza abana bacu, uzana inzoga abandi ugeze bana. twageze ko kwihanganira, uzana inzoga hano. Ntabwo byakunda. Utunywere n'itabi uruhande. Ntabwo byakunda rwose. Reka nkwereke, sibyo? Reka mbareke n'ubundi mwebwe Ariko wajya ugira kirazira. Hari uwabaye. Wareka ungana itabi gutyo, umuntu ungana ukajya nawe. uriyitaho, ukajya Wajya ugira kirazira. urapfura, ukabitera ipasi, ugasa neza. Ibyo Ubundi birimo bibi. Imyenda yanjye twaje. Waretse ibyo. Imyenda yanjye twaje. Ahubwo se ubundi uriya mwana wamuhaye uburebure nimba atanafata na kene ngo akagufurire? Rero nahereye kare mumbwira ibintu nk'ibi by'abakobwa bacu, by'abana bacu. Nanjye ndi umubyeyi, narabyaye. Ntabwo nashimishwa no kubona umukobwa wanjye andeba ikirungo, ntabwo nashimishwa no kubona mpfira. Ahubwo ariko mbabwire, uyu mwana w'umukobwa wanjye, urumva, naramuhana, naramwicaza, ndamuganira, bya bintu yarabiretse, bivuyemo. Buretse muzeba, buretse. Urasi wa mukobwa wawe n'umuhungu wanjye, urasi wa mukobwa wawe n'umuhungu wanjye. Biranyishe none. Muzehe, muzehe, ibintu uri kutubwira utubeshya. Ntabwo ndaborohera. Ehe, nahoze mbivuga uri kumurengera. Uriya mukobwa wawe utahure n'ibi bitabi n'ibiyoga byawe. Nahoze mbivuga uri kumurengera, agenda. Reba umuhungu wanjye agiye kumukongeza bya kateye ka kateye ati ngaho ndebe, ndebera ibyo baba barimo, ibyo ari byo nakubwiraga ni ntabwo umuha uburere umuhungu wanjye. Ndebera oya, muzehe, umve muzehe, nge turafatana. Urambwira iki n'umuhungu wanjye mugiye guteka kateye?